Hello guys, ngwaye ikaze muri iyi video tugiye kurebera hamwe tumwe mu tuvideo mukunze kubona kuri TikTok. Ngira ngo kuri TikTok mwagiye mubona utuvideo tumeze gutya. Urabona kano ka video umuntu ari gusuka ikawa mu kirahure ariko imeze nk'iri kuva muri telefone. Hano nanjye rero nakoze aka video imeze nk'uri gusuka amazi mu kirahure ava muri telefone. Izi video rero mukunze kubona nyine abantu bari gusuka amaji, ikawa, iki byose bimeze nk'ibiri kuva muri telefone. Ubaka kanya tugiye kuba twareba ngo ni gute nawe ushobora kwikorera ino video nkuko tuyireba hano bano bantu bagiye bazikora. Reka dutangire rero. Mbere yo gutangira dukeneye iki? Hari video turi bubanze gufata kugira ngo iyi video tugiye gukora imeze gutya ibashe gushoboka. Iraba imeze gute rero cyangwa se ziraba zimeze gute izo video turi bufate? Turi bufate video ya mbere turi gusuka amazi mu kirahure. Urafata amazi cyangwa ji n'ibindi usuke mu kirahure bisanzwe ufate video. Aho ni clip ya mbere cyangwa se video ya mbere uri bufate. Indi video ya kabiri uraza gufata video noneho y'amazi amaze kugera mu kirahure uze urambike telefoni hejuru ubundi ukoreho use nk'uri gukanda ugumye ushyizeho agatoki ufate video. Ushobora no gufata video ukomeje ugasukamo amazi ugahita urambikaho telefoni hejuru ukagomeza ugafata usi ngombwa ngo ufate ebyiri. Izi video numara kuzifata rero nta kindi turahita dukora, tugiye kureba noneho uburyo biri bukorwe. Tugiye kuba twakoresha application yitwa CapCut. Iyi application nayihisemo nk'amahitamo yanjye, nawe ushobora gukoresha iyindi kuri telefone. InShot, VN Editor, za KineMaster, Power Director n'izindi. No kuri computer n'abafite izo kuri computer nyine zindi zeditinga video nabyo birashoboka kuko uburyo bwose usanga ari bumwe. Uraza muri CapCut rero. CapCut uyifungure, numara kuyifungura urajya kuri new project. Numara kujya kuri new project urashyiramo za clip zawe, ariko ngewe kubera yuko hari iyo nafashe nateranyije ikomeje ndaza nshyiremo iyo clip. Ubundi inze nemeze, nimara kwemeza ndaza ndebe ahantu nagarukirije ndi gusuka amazi nkakore, ubundi nkore kuri split. Split ni ukuvuga ngo ngiye gucamo kabiri ino video, nyicamo kabiri, noneho aka clip ka kabiri ndahita ngakoraho. Ningakoraho ndaza ahantu handitse overlay hano hasi, overlay, kande kuri overlay. Iyo ukoze kwa aka clip gahinduka overlay ni ukuvuga ngo ugiye kukaryamisha hejuru y'akandi. Nko mu zindi application tuvuge niba uri gukoresha InShot uraza kubona ahantu handitse PIP cyangwa se uri muri VN Editor haba handitse PIP. PIP rero na bivuga picture in picture cyangwa se overlay, byose birakoreshwa ushaka kugira nk'ikintu uryamisha hejuru ya video yawe. Ugiye gushyiraho nka logo, ugiye gushyiraho twa subscribe animated button n'utundi tuntu kuri video yawe ukoresha PIP cyangwa se overlay. Ubwo rero turangije iya video kwigira overlay, tugiye gukora iki? Kora kuri ya video wanditse washyize kuri overlay, numara kuyikoraho uze ushake ahantu hano handitse mask muri utu tuntu two hasi. Dore ngiyi uraza ushake mask uyikoreho. Numara kubona mask uraza kuri horizontal, ubundi aka karongo kaza umaze gukora mask ugiye kumaskinga urakazamura ukageza aho ushaka. Ngero ndakazamura nkageze hano hegereye ku musozo w'ikirahure, ubundi nemeze. Ubu ni ukuvuga ngo ziriya video mubona nuku nguku zikorwa, nta bwenge bwinshi burimo, nuku biba byagenze video ukayibona imeze kuriya. Niba ari kawa, niba ari ji, niba ari inzoga ukabona
ari kwisuka mu kirahure ariko ukabona akoze kuri telefone, bikamera nk'aho telefone ariyo biri kuvamo. Dore nuko nguko video ziba zakozwe. Ndakeka rero ino video yabashimishije, cyangwa se wowe wajya kubyibaza yagushimishije. Niba ino video yagushimishije ukaba ugeze hano bwa mbere, wibuke gukora subscribe, ukore kuri notification, kore like, kore share, comment n'ibindi bitandukanye, kugira ngo tuzajye tubana muri video nkunda kugutegurira nkagushyira hano kuri YouTube channel. Mwakoze cyane kubana nanjye, tubonane muri video ikurikira.